Itsinda ryacu gusongora umuntu kandi yaragiye kubura ni ikosa. Big, iryo ni ikosa ujya mbere ugomba guhanirwa, uhanirwa. Ako se perezida, ku icyo ushaka kumana ntaragusobanurira ukuntu byagenze? Ushaka kugera hariya hirya imbere. Hariya hirya honyine ni amafaranga 500 yonyine. 500 yose twigendera. Wowe uri mwiza bwawe. Yego mana, kanumva ibyo yari. Turako twigendera, ariko se noneho sha twigendera. Wakifata ugatwara umutima nka Ngo musore, ndagenda kuwa makeya ni no mu Kigali. Dore umwana ngo ni pingo, dore nta munsi atajya asonga. Ejo bundi yamusongoye umukobwa, nawe ngiye kureba icyo agenda aramusongora, aramujyana, kandi icyo gihe ni inama Ako bubaye. se perezida, jewe Nta jambo nguhaye mugabo, uretse gato. Gusonga hano muri iri tsinda ryacu, gusongora umuntu kandi yaragiye kubura ni ikosa. Big, iryo ni ikosa ujya mbere ugomba guhanirwa, uhanirwa. Ako se perezida, ku icyo ushaka kumana ntaragusobanurira ukuntu byagenze? Dore ukuntu byagenze, urumva, njyewe naragiye, tugeze hariya ku cyayi, sinari ku cyayi umwana. Vugisha ukuri wowe. Nyine ukuri ndavugisha ni uku nguku: uwo muhungu, uno muhungu yari ateze umugenzi, umugenzi yari agiye kumutega, aramubwira ngo namutware nk'aho uwo mugenzi ugiye kumutwara afite ikarita y'akazi. Rero mpita afata umugenzi njya mutwara. Kubera ki? Kubera nta karita Ikigamba y'akazi. kimaka. Aha. Urumva, ugomba kubihanirwa ku mugani tuya mu itsinda hariya duhurira, urabihanirwa. Ibyo ntabwo birenze, twagiye ku wundi. Ikosa rimwe se ahubwo ngewe perezida gusa. Dore binga, ejo bundi yanywaye igikecuru cyiza gifite kuri emyoyo, cyagendaga kizunguza, mbona imyoyo nayikunze, araza umwambara mu ntwara. Uretse gatoya, nawe ugomba guhanwa kugenda urareba imyoyo y'abakecuru. Ako se perezida. Ako se perezida, wibwira ko zino sorono nziza zimaze njye yirengeye gutya ngo njye ndeba inyuma? Perezida, njye ibyo bintu ntabwo bishoboka. Umva nyine, reka nkubwire. Nabyumvise, hakurya mu gihe uri gukora abagenzi urareba imyoyo. Perezida, mu izina ry'Imana, hari umukobwa ugenda nabyagera ngo Iyo mbwa noneho ngo ni bingo, yagenda indebera umukobwa nitereteye kigomba kireba ngo muri za godesi, ngo afite godesi. Perezida, njyewe bamutangiye kunuka ngo ndi inyana y'imbwa, wababwira ntutabahana. Itonde karugate mayoneze inyama y'imbwa. Hano turi urumva tugiye gutwara abagenzi, ariko ku mugabo mu itsinda buri wese urumva, yaba wowe, yaba mwese mufite amakosa. Umva rwose perezida, Nguyamwera. Uyu mwana binga agomba kongera kunsongora, nkamukuramo ngo agashya nkarusiga hano ku muhanda. Agusongora Perezida, umugenzi. umva njye, reka mubwire ino ngege. Hano naje nitwaje toronovisi. Umva wanjye. Nareba nabi n'umushito na Perezida, na reka tujye mu kazi, turimo no guterwa na madamu wanjye ku gise. Ariko witonde. Wanda kiroka baje hano warasaze. Umva nyine, reka nkubwire, nakubeshya. Madamu mwishunga yuko ari ku gise, ntaza hano nyababyeyi, yenda kuvamo kubera inzara. Nyine ni ku gise cy'inzara, nta ku gise cy'inzara wawe. Dore ngaho tujye mu kazi, kuko naho ku mugoroba mu nama. Ariko perezida, aba bahungu bantera umwaku muri iki gitondo, baza kukundegera ngo tukaza guterana mbere yuko tujya mu nzu. Mugenda ni ujya kwitwara abagenzi bawe. Ahantu kijya kubarapira imbunda yanjye ku rutugu, darasa buri umwe, darasa buri umwe. None se ko nshaka kugera hariya hirya imbere? Hariya hirya honyine ni amafaranga 500 yonyine. 500 yose twigendera. Wowe uri mwiza bwawe. Yego mana, kanumva ibyo yari. Turako twigendera, ariko se noneho sha twigendera. Wakifata ugatwara umutima nka Ngo musore, ndagenda kuwa makeya ni no mu Kigali. N'abanyiciri tugendera. Sawa nyine, bye. Muri se nakifata nkatwara uwo mubyimba wawe, nka uwo mubyibuho wawe nkawushyira. Apandaho barasara igitero nagabye, turataka biti nyise murafata. Nshaka kugera hano imbere gato. Imbere ni senyisa. Wari meza. Aya nayo ngayo ni senyisa, ni ayandi akareka njye ntabwo mbizi ni. Wenda ni nka deni. Aha desa yose isaba mukobwa n'umufungo w'ibijumba, ntukigura ayo mafaranga, icara hano 100 tugereyo. Ako se bintu cyangwa tuzajya kusonga? Aha ngusongora wa muhungu, ariko warasaze mwasenyisa, warasaze. Ako warasaze, ntabwo wajyana umukobwa nanjye ngo nimbure rimwe. Ubundi igikomangoma papa niwe uri ku bwami. Umuhamba nga yarantwaye umukobwa, ashaka uzi ko yasaze di mana we. Usobanura umukobwa njye nka buri kintu ngutwara mbaye guturinete wana danje. Mfata papa w'abana tabakuma. Ariko mana yanjye, uyu munsi abagenzi babuze koko. Uyu munsi noneho ndi bwarahikira, bimeze bite se zino? Urimo ujya hehe se none? Ewana, noneho imbe biraguye tu, ni nayo nayo nkeneye ambo ni amafaranga 1000 cyonyine, nkahita nkugezaho ku mutekano. Ni amafaranga make, ewana, wo hano yonyine ubwo wowe ufite akabyimba gatonya kari. Seyani, icara hano 40 tugende. Warasaze wowe, uramuca 1000. Ariko warasaze wifata wowe ugakora ibiceri 40 byawe. N'umufungo w'inyama nawe ntukiguhe amafaranga. Zakeneye neza. Bwana. Yewe witonde. Aho uri hariya ntabwo witwaje umusoro, ndakwereka. Mwarateze. By'ukuri njye ndi hamwe, manutse njya kubarapira, imbunda yanjye ku rutugu, ndarasa buri umwe, ndarasa buri umwe, kuko ngo ni umwanzi wanjye unyitambika mu nzira, wowe ndaturaguza. Rero n'abagenzi, umva, abagenzi no munsi babuze rwose. Babuze noneho kuva mu gitondo, kuva Barekera mayi, barekera. Ya rubika, umva, kuva ngiyi ya rubika none biriya nyana imbwa ngo bidinze. Akoze urinda kuntuka wa mugabo we. Utinya abahamba baca umuntu amafaranga 1000, bazi naho inyanya zigeze sha. Njye rero nk'umuntu wisonze, naturutse mu rugo madamu ari kugeza nanjye igihaha ndakuva mwiza nafatanye n'umugongo, navuga ati 40. Kugira ngo nimba nitegeye umugenzi ngo ngo wenda kwishima. Umva nyine mubwire, umva, uyu mutipe rero yasoza azahora asonje n'ubundi. Ah, Ujya wumva abatware Kuko wawe. wagira ngo no kurupakira ndi kubona ari nko gupakira we. Yihorere, ay'umusoro yabonetse agasha baje kwambara kandi ntacyo bitwaye. Reka dutegereze abagenzi. Reka dutegereze abagenzi. Twasinzira nkota mbonye umugenzi kuko ngewe n'undi. Ni ukuri kw'Imana, njyewe umuhanzi we abanyonzi ngiza ntakubeshya. Amafaranga araboneka. Ubw'amahirwe ngize Imana we nakabona byariye n'ururagara rwa senkani umukingo none. Njye amafaranga bambaye umunsi. Amafaranga njye nayakoresha. Bakiriya bakabucara hano, dore hano na leta ewa. Hariya hirya. Erega ngenda kwicara kwikuze yaje, ariko mande yavuye muri Dubai ntabwo ukibona na 500, 500 cyo tugende. Manzi uza wumve hano nyine gato. Manzi ukora wese uza wumve waza muri Dubai Ibaze noneho wowe abandi ukajya ku mpande. Birane uragira ngo gice kindange. Mugabo. Hasi uruda ruzibizi bituzemo. Mugabo, kuri iyo ndaho ngaho yibyimbiye nk'ibiteri ngo irabyimbye. Umva, bana baguciye ngaho. Ariko 1000, uyu nguyu ngo ni 500 kandi 200. 200, nawe ndaguha 50. 40. Nureba. Ba mu nzira cyane. Wamubonye, wamubonye ngo n'uyu ni umunyonzi dufite. Aho bimbwiye. Ariko nanjye imbabura yanjye. Nyine wowe waba usanga ari ntabwo noneho ngaho ibaze ngiye ryaje ku mpande none Umva. uriceka ukajya. Umva nyine mubwire. Mukana ajyanye umukobwa yagize ipine ryavuyemo. Byo biragaragara, igare ryanjye ni nk'intara n'igihugu cyarikoze igambo kigakuko n'irundi. Bose ni mutwara. Cyatugeze amafaranga meze bite? Meze neza myo ewa umuhanda wose ugiye kurara. Ndabona ari wanjye, tugende make amanza nicare ngiye gufata neza sha. Cyaro ufata ukomeze, iyi ni nka Rwanda ni drone yo magufi. Witande ngo ikipe y'umuhanda mware. Ibyo turaguyihe ni wacu twari tutavanye. Ikipe cyangwa kwangiza bitonde birenze kugera ko.